Hello abakunzi ba Within Family, ni Shangazi nk'uko bisanzwe. Muraho, murakomeye neza, muri amahoro. Ni akagaruka rero uyu munsi wa none. Ndifuriza buri muntu wese ukurikira Within Family, aho uherereye hose, ushobora kuri mu bihugu byo hanze, muri Amerika, mu bihugu by'amahanga byose, ndetse namwe abari mu Rwanda, turabashimiye umunsi ku wundi uko mudukurikirana. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Mukoreshe ya mu subscribing, mukore like. Uyu munsi wa none rero tukaba twageze ahantu mu karere ka Nyagatare, mu murenge wa Karangazi, mu kagari ka Musenyi. Twasuye urugo rwa Safari. Safari musanzwe mwumva kuri social media muri iyi minsi, ni nkuri trending umunsi ku wundi. Ubu uyu munsi wa none Shangazi nicaye mu rugo kwa Safari. Nkaba nicaranye n'umwe mu bagize umuryango wa Safari, nagira ngo abibwire. Murakoze cyane, mukurikire ikiganiro cyacu. Ibwira abakurikiye Within Family, babwire nyine uri we kuri Safari. Genda umugore we. Uri umudamu wa Safari. Umudamu wa Safari, mwitwa bande? Nitwa Mukabaranga Flora. Niyo mazina yanjye. Shangazi rero nifuje uyu munsi wa none gusura famille ya Safari, nkaganira n'abagize umuryango wa Safari. Uyu munsi wa none nyine nibyo ndimo mbabwira, nicaranye n'umudamu wa Safari, yitwa Mukabaranga Flora. Icyatumye mfata umwanya wo kuza kubasura ni inkuru imaze iminsi itrendinga, izenguruka hirya no hino, ivuga ni video nawe ndabizi waba warayibonye iyo video ya Safari umutware wawe. Ayo nabonye, genda kubwira ngo mperuka ava mu rugo iwe, nongera kumva bambwira ko afunze. Urimo urabwira abakurikiye Within Family TV, ushatse wabasobanurira neza, nta kibazo, babwire. Oya, ubabwire nibyo imva ngibyo n'imvano, uko nibyo byagenze. Jyewe nuko mbizi rwose pe. Naherutse umuntu asiga ndyamye mu buriri, mbyutse nsanga yisetuye inka ze, ko nta yindi nkuru Abakunzi ba yindi. Within Family, mukurikire Urumva? abasobanurire uko byagenze. Nta kindi numva kirengaho. Indi nkuru yasubiyeho ni ukuvuga ngo naramubuze, numva indi nkuru ikurikiyeho ivuga ngo arafunze. Nta kindi kintu rwose kindi namuherutse ubwo. Ese umuntu wa mbere wakugejejeho iyo nkuru ninde? Ndumva ari umwana w'umushumba. Umushumba umwe ugaragara muri iriya video bamucira ishati. Imyenda. Imyenda. Niwe wakugejejeho iyo nkuru. Ese wabyakiriye ute ukimara kumva ngo bamufunze? None se najyaga kubyakira nte kundi? Nta kundi najyaga kubyakira. Ubwo nahereye ko iyo nkuru iba ariyo yahereye ko intera uburwayi kugeza n'ubwo uyu munsi n'ubu ndavuga nta mwuka rwose pe. Ni ukuvuga ngo byakugizeho ingaruka, uyu munsi wa none wararembye guhera uwo munsi. Nararembye, ndarwaye cyane pe. Bambi. Nuko Nanjye ubwo urabona naje bati mama ararwaye, abana aha ni mu gace Shangazi avuka muri aka gace, nicyo kintu cyatumye mfata umwanya nkavuga nti reka njye kureba bari abaturanyi, mbabaze ese koko ese Safari ni umugabo usanzwe nzwe ari indwanyi, hano no mu rugo ararwana cyane, ni umugabo w'amakare ku buryo yabasha gutera imigeri kuriya nabonye, ni ugutera umugeri harya cyangwa yamwicaye hejuru twumva amajwi arimo arajwigira, agira gute? Asanzwe hano arwana cyane? Oya, nta ndwano ye nzi pe, ntayo nzi. Tubwize ukuri, usobanurira abakurikiye, oya, abakunzi ba Within Family. Ndavugisha Ni umubyeyi, nababwiza ukuri. Ndababwiza Safari asanzwe ari umugabo ukunda kurwana cyane mu rugo? Oya. Kumwe abagabo bakubita abagore, ugasanga umugabo yahukanye cyangwa mbwira. Oya, ni ukuri pe. Ntabyo, ibyo nta birimo, ntabyo nzi pe. None se iyo wumvise ukuntu babivuze, wumva ko byagenze bite kugira ngo afate initiative yo kujya kuryamira uriya mugabo akajwigira kuriya nkaho? Ibyo kujwigira, ibyo ushatse wareka kubimbaza. Nakubwiye ngo ibyo bintu simbizi, yahagurutse iwe Wowe umuheruka agenda? Yamuheruka agenda, nongera kumva inkuru ko afunze. Safari ntabwo asanzwe ari indwanyi. Ariko ubu uyu munsi wa none Safari yabaye umusitari. Uyu ni umudamu wa Safari. Aravuga ati mu rugo Safari rwose asanzwe ari umugabo mwiza w'imfura, tutagira amahane. Niko bisanzwe bimeze? Niko bimeze pe. Ni umugabo se ukijijwe? Ni umugabo w'umusinzi ukunda kunywa inzoga? Ni umugabo, dusobanurire nkawe nk'umubyeyi, ni abantu bakuru bakurikira ibiganiro byacu, kandi ni abantu. N'iyo nzoga ntayo nzi jyewe. Ntabwo ajya, yari yanyoye se Safari? Si byo nkubwira se nyine, nta nzoga nzi pe. Ntabwo ajya anywa inzoga se Safari? Niba yinywa ntabwo mbizi, kuko njye mubona ari muzima. Ni ukuri pe. Yo bambi Flora. Imana ibahe umugisha. Humura uzakira. Ikindi rero, ni iki wifuza ko bagufasha nk'inzego z'ubuyobozi n'undi wese wakurikiye Within Family? Wifuza ko yagufasha iki, umuntu wese ubifite mu nshingano? Ibyo ntabyo namenya pe. Uyu we, umuntu wese ukurikiye ikiganiro abifite mu nshingano, nk'umuntu uvuga uti erega umutware wawe nawe uranamukumbuye, umuheruka kiriya gihe, ese urasaba ko bagufasha iki? Bamfasha yuko bamumpereza wenda n'ubwo bubabare, akaza akareba uko yanabugenza. Uko ubabaye? Uko mbabaye. Ese ubabaye ute? Uraribwa ute? Umerewe ute? Ndaribwa mu nda, ndababaye cyane mu gituza, ntabwo mpumeka neza, ndarwaye pe. Kandi ubona ko byavuye ku ngaruka z'ikibazo cyabayeho mu rugo rwawe? None urumva wowe bitagira ingaruka koko ku muntu twari tubanye neza, ntacyo twapfaga? Nitwa Kamari Jean. Kamari Jean, ufitanye irihe sano na Safari mama wanjye ava nimwe na se. Hanyuma hashize iminsi muri social media ahantu hose bavuga Safari, Safari, Safari. Wakiriye gute inkuru ye? Wari hehe? Yewe, ibyo bintu bijya kuba nari mvuye Kabarore, ndaza nsanga umuyobozi witwa Mutware, hari inka z'umudamu hirya aha ngaha bafashe, inka ebyiri nasanze bazifata hariya haruguru. Mva mu modoka mbona barazimanura bazijyana ku kagari. Njye nari mvuye mu byanjye, njya ndataha, ndakomeza ndigendera. Rero ibya Safari by'inka z'aho bazifatiye, ibyo mwabibaza abazifashe, kuko jewe si icyo gihe ntabwo nari mpari. Ariko iz'uwo mugore ebyiri narazibonye bazifata bazijyana no ku kagari. Hanyuma inkuru ya Safari yagusanze he? Wayimenye? Aha, inkuru ya Safari yansanze iwanjye. Mfite umwana ufite telefoni ya touch. Iyanjye urabona uko ingana, ntabwo ari touch. Umwana niwe wabinzaniye, ndabireba, bati Safari aniga gaso, banigana, bagira ibiki. Niho nabiboneye kuri touch. Ubwo wabyakiriye ute ukurikije ukuntu usanzwe Safari? Nawe se unyumvire, ubwo se ku muvandimwe wabyakira gute? Ni ikibazo, yahuye n'ikibazo gikomeye. Hanyuma kuva uwo munsi kugeza uyu munsi ntimurongera kumubona ahantu afungiye? Baramubaha mukaganira, mukavugana? Oya, nagiyeyo ku cyumweru. Ku cyumweru ntabwo bamumpaye, ariko bafunguye idirishya mpagarara hanze, tuvuganira hanze. Icyo nari mushyiriye cyo kunywa ndakibaha, kuko barambwiye nta biryo mugomba kumuha, bafite ibiryo byabo. Cyokora niba ushobora kuba umugurira amazi, mugurira amazi. Abapolisi niko bambwiye. Amazi yonyine? Amazi yonyine. Fata inote y'1000 niha umupolisi, aragenda arayamuha. Umupolisi aramubwira ati ntugende, banza uhagarare mbanze nyamuhe ureba. Ndahagarara, umupolisi agenda amuha amafaranga. Nibwo yamubwiraga ati Kamara aje kugusura. Tugirana dutya, nta kintu twavuga. Ngewe icyo nasaba ubuyobozi ni ukwitegereza, bagakoresha ubushishozi nk'abayobozi, kuko jewe ntabwo nabitegeka ngo nkore iki ngiki. Bo bashishoza nk'abayobozi, bakareba ese Safari koko bamudusubiza agaruke, bamuhane. Jewe ndavuga ngo ubuyobozi nibwo bwabikora, jewe nta kindi gitekerezo kindi nakora. Dutangire mutwite. Ubwo ni izina, ariko ntabwo numva ashaka kuriboneka niyo. Ubwo izina tubaye turivuyeho, ariko ahantu turi basi byize mwaduha amerekezo yaho tukamenya ahantu ngo twicaye ni ahagana he, ni mu kahe karere, ni muwe murenge, ni muwe? Aha hitwa mu karere ka Nyagatare, intara yo mu Burasirazuba. Noneho umurenge ni Karangazi, akagari ni Musenyi, umudugudu nawo ni Musenyi ya mbere, ya kabiri, Musenyi ya kabiri. Hanyuma amazina yanyu ntabwo mushaka ko agaragara muri iki kiganiro, ariko muzi byinshi ku nkuru ya Safari. Ubundi inkuru ya Safari Uko mbizi niko muyizi kuva ryari? Uko mbizi niko mbikubwira. Hari kwa kabiri, ira nko mu ma saa 9. Nari ndi mu rugo kuko nturiye hafi aha. Noneho nari ndi mu rugo nko mu ma 9:00, umuntu araza arambwira ati: "Ariko Safari baramujyanye." Azize iki se? Atazize inka. Ngiye kuzamuka umuhanda, nsanga inkuru ihari ni uko yarwanye na DASSO nyuma y'uko inka ze zari zifata ruguru y'umuhanda. Noneho zimaze gufatwa, zifatwa zirimo umushumba. Umushumba agerageza kuzitorotsa, aza kurwana n'umushumba, ndetse DASSO arwana n'umushumba, amuciraho n'imyenda. Ibyo nabibonye, ariko nyuma nabibonye kunuza ku videwo nyine, ariko mbere amakuru nayo numvaga mu kanwa gusa. None Safari arangije ngo arwanye na DASSO, hanyuma amukuwe hejuru n'uwasigariyeho gitifu witwa Mutware w'umurenge wa Karangazi, urabona gitifu w'akagari. Noneho ibyo biragiye mu kanya gato, ngira ngo nk'aciyeho nk'iminsi nk'ibiri, umwana anzanira videwo, azanyereka rero tuzi ibindi nti ibyatangiye mbere, anyereka banyereka DASSO arimo arwana n'umushumba wa Safari wambaye agapira k'umweru, akamuciraho ashaka gukubita byanga. Hazamo ijambo ryo niyumviye ngo: "Mukubite kariya gasaza Safari, kariya gasaza Safari mugakubite." Ibyo ni ibintu bigaragarira buri umwe, nawe ubwawe ndakeka ko ubifite. Kubita kariya gasaza Safari. Safari rero nk'umuntu wari umaze inka ze zari yagize amahirwe zambutse, kubera nyine yagiye kurwana na DASSO yamukubise hasi, umwana nawe inka barazirashye barazambutse. Ubwo hatangira intambara rero, ariho uwo mutware nyine yazaga abwira Safari: "Nyubaha Safari, nyubaha Safari, nyubaha." Ariko ni ibintu bigaragara kuko bose ndabazi. Ni ukuvuga ngo ntabwo ari ibintu, ari videwo yavuye kure nk'uko abandi muyumva. Ari uwo muyobozi ndamuzi, ari umushumba ndamuzi, ari DASSO ntabwo muzi, yari yambaye imyenda ya DASSO nyine, yaragaragara, yari ari mu kazi. Basi numva undi muntu uturuka hirya ngo: "Muhamagare ku murenge, muhamagare ku murenge." Ariko Safari asubiza avuga ngo: "Ndakubashye, ndeka nta nubwo nongera." Arahaguruka, bamutesha ingofero. Iyo ni videwo, buri umwe wese arayibona. Safari aragenda, ubwo ntabwo nongeye kubonana nawe. Hanyuma rero utundi twa tuvidewo twagiye dukurikiraho, ngira ngo munarusha kutubona cyane kuko mufite n'ibyangombwa bitwerekana. Haziramo rero abandi bantu bakomentinga ibyo bakomentinga, umuntu agafata umuntu arira, utazi no muri Musenya, utaranabona, ngo: "Ariko we nk'ubu mu ijuru niyo habayo uturere tuzajyayo," ngo: "Tekereza nk'akarere ka Nyagatare," ngo: "Noneho abakongere twabashyirahe ko batumara?" Genda kurikirana amakuru ntashobora kuncika. Haduka undi ngo: "Yewe," ngo: "Safari ni Goriya, ni Dawudi," ngo: "Hanguye cya Goriyati." Haduka noneho undi ari nawe Gacabintu ngo: "Nyabura Safari tata warakoze," ngo babyita kugira gute, ni ugukanda. Nuko hari ijambo yakoresheje rya gikonyine, ariko rinyibagiyemo gatoya, ati ikiDASSO kikavuga nk'ingurube ifashwe n'ingwe, ati: "Reka nzishyire mu mavuta sasa mu modoka," ati: "Lisansi," ati: "Maze tugende tujye kureba Safari," ati: "Murebe." Nongera mbona ibindi birimo imipira ngo yakozwe, nongera mbona ibindi numvise ngo biri ku ndege, ariko mvuga ikintu narabutswe, nabonye ibiri ku modoka, niyo rero izazana abantu baje gufasha Safari kumuhemba, simbizi. Nuko nabibonye, nuko nabyumvise. Safari hari umusanzu umuzi w'urugo. Siko tuganira, tugakorana ibyo dukorana. Niba urugomo hari ahandi ajya rukorera simbizi, ariko ngewe ndi kumwe nawe ntabwo nzi. Hanyuma se? Urabona aha ntabwo ari iwanjye, iwanjye ni ahandi hantu. Ibyo yabakorera iwe rero ntabwo nabimenya, ntabwo nabisobanura. Ibyo duhuriramo rero, aho duhuye nta rugomo mbizi. Ubusanzwe mukorana ibiki? Ubusanzwe twararagiranaga, uretse ko nta nka ngifite. Njye rero nasabaga niba uko bimeze, aho hantu ho ari muri iyo kasho, niba afite uburenganzira bwamufungura, ubundi akwiye gutakaza agasanga urugo rwe. Niba rero bitegereje inkiko, nasabaga ko banyura vuba bakagenda. Nibwo iyo umuntu akoze icyaha arakizira cyangwa cyamuhanagurwaho kikamuvaho, ariko agataha. Ntabwo ari uwo kubikwa mu kasho. Ubundi njya numva ngo n'amasaha 72 ntarenga umuntu ataragera imbere y'inkiko, cyangwa in fact atarabona aho aba hagendanye n'ibyo yakoze. So nasabaga ko yajya mu aho akwiye kuba ajya hatuma arenganurwa cyangwa agahamwa n'icyaha, kuko ntabwo natanga amategeko, nzimo gake gusa, ndavuga mu kanwa, ariko mu by'amategeko ntabwo najya muri terisi. Amakuru yawe? Uyu muvugana ni Shangazi kuri Within Family. Wakwibwira abadukurikiye, kwibwira icyo uri cyo, icyo upfana na Safari. Ubu twicaye mu rugo rwo kwa Safari, isano ufitanye na Safari. Yego, murakoze. Amazina yanjye banyita Murongi Weni, ndi umwana w'umukobwa, ndi umwana w'uyu mugabo mwakomeje kumva ku izina rya Safari. Nanjye ndi umukobwa we. Uri umwana wa kangahe wa Safari? Ndi umwana wa karindwi. Uri umwana wa karindwi? Yego. Okay, twishimiye kuganira nawe. Urabona hanze aha, sinzi niba video uri kuzibona zicicikana, umukobwa urwana cyane, ngo dore umukobwa wa Safari. Ese koko abakobwa ba Safari bazi kurwana? Oya, ntabwo ariko biri Uri indwanyi nawe, uzi gutera imigeri no gukirana kuriya? Oya, ntabwo tubizi. Ntabwo mubizi? Ni amavidewo nyine agenda adusebya bitewe n'uko nyine bagiye babona papa yagiye abyitwaramo, ariko uko twe tubibona ntabwo papa yigeze arwana ngo ashaka kurwana n'abayobozi, ahubwo ni uko baje bamusanga bagashaka kwitabara nyine, bigaragara ko nyine yashatse kurwana na DASSO, ariko ntabwo ariko byagenze. Ubwo ni mu rwego rwo kwitabara? Yego. So, none se wowe ntabwo ubona ko uburyo yitwayemo ko harimo ikosa rikomeye cyane? Ese hari ingaruka muri kubibonaho uyu munsi wa none hano mu rugo rwanyu, haba kuri mwe cyangwa mama wanyu? Ntabwo byabura, ingaruka zo zirahari, kuko nk'ubu urabona wasanze mama arwaye, ni twebwe bana babonyemo bakuru, nitwe turimo kumwitaho. So papa yaza kuba ahari akaba yamwitaho nk'umuntu mukuru, aba afite icyo yaturusha twebwe nk'abana.